nome di Gesù Cristo, ni Mama Novala Show, ni kuturi muri studio zaho, nongeye gushimira Imana yabarinze, nanjye ikandinda, tuyiha icyubahiro yo gahora ku ngoma, kubwo uburinzi bwayo n'ubudahangarwa bwayo. Nk'uko rero mumenyereye, nibatumiza Josephine, muri kumwe mugiye gusangira ijambo ry'Imana. Nshobora kubabwira icyo Imana imaze iminsi ishyira ku mutima wanjye. Imana ibahe umugisha, reka dusenge. Mwuka wera w'Imana tuguhaye icyubahiro, turagushimye tugushyize hejuru, turagushimye kuri uwo kwizerwa, urakiranuka, nawe musa na n'uwo musigira musa, uri itangiriro ukaba n'iherezo, Alfa na Omega. Mwuka wera tubanje gucishwa bugufi kugira ngo ushyirwe hejuru, turatsinzwe kugira ngo utsinde. Turagushimira kuri Imana yo kwiringirwa, urizerwa, ni wowe wenyine udahindagurikanaho, abana b'abantu banditwe turahindagurika. Turagushimira rero kubera ubumana bwawe, turagushimira uburyo uri uwo kwizerwa, turagushimira cyane kubw'Imana y'ubuzima kiduhaye Kristo, turagushima ko wemeye ko tuba muri abo bagihumeye ku mwuka w'abazima, turagushimira nyaguhora ku ngoma w'Imana kuki dufitiye icyizere cy'uko wemera ko tubaho, tubigushimiye Mana biva ku ndiba y'imitima yacu, ntabwo twabitwara nk'ibisanzwe, we can't take it for granted, kuba turiho duhumeka. Turagushimiye rero nyaguhora ku ngoma we, turagushima kudukunda, turagushima kutwitaho, turagushima kudufite mu biganza byawe, turagushimira kw'ibyo wibwira kutugirira atari ibi ahubwo ari byiza gusa. Urategeka kandi uzategeka ibihe byose, kuko ni wowe wenyine wicaye ku ntebe y'ubwami. Turakwereka rero ijambo mwami, nta ijambo ryawe ryezwa, ahubwo ndakwereka abagore n'abagabo, abasore n'inkumi bamurikiranye mwami Imana, ndasenga kugira ngo ubasange aho bari hose, ubahe amatwi y'umwuka aryoherwa n'ijambo ryawe, wongere uzane ububyutse muri bo, wongere uzane inzara n'inyota byo gukunda ijambo ryawe. Mwami Imana yangira ijambo rigira uwo rigeraho, rimuhembure, rigira uwo rigeraho, rimusubize n'intege, rigira uwo rigeraho, rikore icyo wagitumye gukora. Turagukunda rero, turakwizeye, ngwino ubane natwe, ngwino uvuge twebwe n'abari twahuga bari wowe uvuga, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nukuri nukuri ndavuze ngo Shalom. Imana turabasuhuje, Imana ikomeze ibishimire. Dufite rero uyu munsi ijambo ry'Imana tugiye kwiga, umutwe waryo uravuga ngo, mu cyongereza uravuga ngo winning the spiritual battles. Winning spiritual battles, kunesha intambara zo mu mwuka. How do we win the spiritual battles? Ni gute tunesha intambara zo mu mwuka? Yesu ashimwe cyane. Abantu tujya dusengana lunch hour, muri lunch hour fellowship, iryo jambo maze iminsi mbigishaho, so nifuje ko no kuri YouTube rigeraho. Winning the spiritual battles, intambara zo mu mwuka. Tugenda duhura n'intambara zitandukanye cyane, intambara zigenda zitandukanye muri ubu buzima turimo bwa buri munsi, ariko izo ntambara zigenda zigira amoko ndetse zikanatandukana. Noneho rero uyu munsi twaje kuvuga ku ntambara yo mu mwuka, cyangwa se intambara zo mu mwuka. Umukristo, umuntu wese watuye Kristo n'umukiza n'umucunguzi w'ubugingo bwe, ugira intambara uhura nazo, ugira intambara ndetse n'utaramwatura n'utaramwakira uhura nazo, wenda language yo kubimenya niyo utaramenya nyine. Ariko ni gute twanesha intambara zo mu mwuka? Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Winning the spiritual battles. Reka tubaze dusome ijambo ry'Imana mu Befeso 6 umurongo wa 10 na 11. Ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Umurongo wa 11, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Umurongo wa 12, ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Buri muntu wese afate Bibiliya ye, yaba iyo muri telefoni cyangwa iyi ngiyi iri hard copy, uwandalayininge ku murongo wa 12, ngo kuko tudakirana n'ibifite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware
bafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima. Imana yacu nishimye cyane. Intambara zo mu mwuka, niyo mpamvu nababwiye ngo dufite intambara z'amoko menshi. Hari intambara zo mu mwuka, hari intambara zo mu mubiri. Intambara zo mu mubiri ushobora kuzirwanira mu mubiri, ariko intambara zo mu mwuka zirwanwa mu mwuka. Haleluya! Nk'uko ijambo ry'Imana mu Efeso igice cya gatandatu umurongo wa 12 ritubwiye, haravuze ngo kuko tutarwana n'ibifite inyama n'amaraso. Haleluya! N'ibifite imibiri, n'ibifite amaraso n'umubiri. Haleluya! Ntabwo turwana n'uyu muntu ari fiziko, ntabwo turwana nimba ufite umurozi arimo kukuroga. Ndagira ngo mubwire mwene data ngo iyo ni intambara yo mu mwuka. Ntabwo ukeneye kujya gukonfrontinga uwo murozi ngo mutare umubwire ngo kuki uri mundaga kuki. Ahubwo ukeneye gusenga, ukutegeza usenga. You have to pray without ceasing, not until that which go away. Hallelujah! Ntabwo dukinana n'ibifite umubiri n'amaraso. Haleluya! Ntabwo dukinana n'uwo murozi, ntabwo dukinana n'uwo mupfumu, ntabwo dukinana n'uwo mucuraguzi uza gucura buri wawe. Wimutindaho, witinda kuri runaka, ku muturanyi wawe, witinda ku muvandimwe wawe, witinda kuri uwo muntu ukoroga. Ahubwo ntabwo menya neza ko uwo muntu atari we, kuko ntabwo urimo gukirana n'ibyambaye umubiri n'amaraso, ahubwo ukirana n'imyuka mibi y'ahantu. Haleluya! Kumwijima, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Ku murongo wa 12 hakavuga ngo, ku murongo wa 11 ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Mw'abantu mwe, mw'abamenovaramwe, uyu munsi intambara urimo uhura nayo ntabwo ikeneye kuvuga cyane, ntabwo ikeneye gusakuza, ntabwo igusaba kujya kubwira abavandimwe nimba bafite, ntabwo igusaba kujya mu mategeko nubwo nabyo wenda hari aho bikenerwa. Ariko iyo ntambara ukeneye kujya ku mavi. Haleluya! Ukeneye gusenga uko utigeze usenga, ukeneye kwiyiriza uko utigeze wiyiriza, ngo mwambare intwaro zose z'Imana. Intwaro zose z'Imana ni izihe? Hari intwaro yo gusenga, hari intwaro yo kwiyiriza ubusa, hari intwaro yo kwizera, hari intwaro y'urukundo, yo kugira urukundo. Imana yacu ishimye! Hari intwaro yo kwihangana, hari intwaro, haleluya, yo kutarivenginga. Ngo mwambare intwaro zose z'Imana ngo kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Wa mugore we, wa mugabo w'umurikiranye, wowe wa musore we, wa mukobwa ufite intambara ikuri imbere, ndagira ngo mubwire ngo ntabwo dukirana n'ibifite inyama n'umubiri. Ntabwo turimo gukirana n'uwo muntu wavuze ngo ntabwo uzashaka wa mukobwa we, ntabwo turimo gukirana n'uwo mupfumu wavuze ngo ntabwo uzajya mu kazi, ntabwo turimo gukirana n'ubwo bugumba bumaze b'imyaka 20. Ahubwo turakirana n'imbaraga z'ahantu h'umwijima. Haleluya! N'imbaraga z'ahantu h'umwijima ni ukuvuga ngo tugombye kwambara intwaro zose z'Imana, tugombye gusenga uko dutegeze dusenga, tugombye kwiyiriza uko dutegeze twiyiriza, tugombye kugira kwizera uko tutegeze tukugira. Haleluya! Yesu wacu nashimye cyane, kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko ndagira ngo mubwire wa mugore we, mwe nujya gutinda kuri uwo mugabo kuko ari maza n'ishoreke, uzajya kwenda ingapa ahubwo yamujyanye burundu. Ariko the only way ushobora kunesha iyo shoreke, ushobora kugarura umugabo wawe mu rugo, ni ukwiyiriza ubusa, ni ugusenga, ni ukumurega imbere ya Data, ukamurega buri munsi, ukabwira Imana uti rero Mana, waravuze ngo icyo nahuje ntihakagire ugitandukanya. Umugabo wanjye hari maraya, hari inshoreke irimo kumujyana, umugore wanjye hari umugabo wamushyiguye. Mana ndakwinginze mu gitondo ukabivuga, nimugoroba ukabivuga, ku manywa ukabivuga, nurambirwe, ukagira icyumba cy'amasengesho mu mutima wawe, ukakora icyumba cyawe n'Imana. Haleluya! Yesu wacu nashimye cyane. Tukambara intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bw'umwanzi. Umwanzi ninde? Niyo shoreke ishaka kukujyana n'umugabo. Umwanzi ninde? Niyo shoreke ishaka kukutandukanya n'umugore wawe. Umwanzi ninde? Ni uwo murozi ushaka kutirerera
bwa satani ndagira ngo ukomeze wa musore we humura nago muraza fite imbaraga kurutu wakuremye ahubwo ni ejuru y'umuremyi haleluya wowe mukobwa umaze igihe uravuga uti gushaka biranze kwiga biranze akazi karanze none se what am I going to do ngiye kwigurisha ngiye kuba prostitute nago ahubwo ijambo ry'Imana riravuga ngo igihembo cya satani ni ukwica kwiba no kurimbura ararangiza kurimbuye ararangisha kwice ararangiza ako akwibye ariko intwaro yonyine y'Imana ugomba kwambara kugira ngo neshe icyo kintu cyakubuje kujya mu rugo rwawe kugira ngo neshe icyo kintu cyakubuje kujya mu kazi cyangwa se kubyara ni ukugira ni ukwambara intwaro y'Imana ni ukwambara intwaro yo gusenga ni ukwambara intwaro yo kwizera ukabwira uwo musozi ukuri imbere ukawubwira ngo wowe wa musozi we uri munini uri muremure ariko uwakuremye Imana yanjye ikuri hejuru ikuruta ubutware ikurusha ubushobozi yaragukandagiye urika ubishaka utabishaka wa musozi w'ubugumba urika wabishaka utabishaka wa musozi w'ubushomeri urika wabishaka utabishaka wa musozi wa divorce urika wabishaka utabishaka wa musozi w'amadeni urika ukawibwira ukabwira uwo musozi erakabwira tumubwira satani abatyumva to arabyumva gimusubiza nakubwira ngo yahura umubwira ngo no nako kwiyahura n'igisubizo kuko uwandemye aracyari muzima nako apfa nako yiyahura nako naramwiyahura ubwo ndakubwiye wowe wa mudayimoni we umbwira kwiyahura yuko nkakirana n'ibyambaye inyama n'umubiri ahubwo ndwana n'imyuka y'ahantu wo mu kirere imyuka y'umuhantu w'umwijima ugafata miri buri gishaka kwishyira hejuru cyose kurwanya kubaho kwawe kubaho kw'Imana mu buzima bwawe Imana yacu ni nyimbazwe haleluya haleluya Yesu wacu nashyirwe hejuru nene data natangwa mbabwire ku murongo wa 12 muca ku murongo rwose you underline that verse haleluya ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware bafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima haleluya abatware bafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'abawe n'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni n'abacuraguzi n'abarwanira mu nyanja n'abarwanira mu misozi n'abateza amakisida n'abaroga abantu ngo bere kubyara n'abateza amadivorce n'abateza amadeni n'abazana igisuzuguriro ku muntu n'abadashaka ku bwoko bw'Imana bunezerwa nabo rero dukirana n'ibyambaye inyama n'amaraso Imana yacu ni ihimbazwe cyane haleluya ahubwo turakirana nimba n'abategeka n'abategeka iyi si y'umwijima haleluya iyi si tuyirimo ariko si iwacu iyi si ni nayo mpamvu tuzahura n'intambara haleluya Yesu wacu nashimwe intambara zizaza kuko turayibangamiye abo barozi turababangamiye n'uza gutura mu gace kabo uzabuza imirimo yabo kuba gukorwa bagomba rero kugutera mpaka las ariko nawe ugombye guhagarara hanyuma imbaraga zabo n'imbaraga z'Imana zikagaragara haleluya Yesu ashimwe cyane ngo ni mwaba n'intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa satani haleluya Yesu ashimwe cyane wowe mukobwa wari wabuze igisubizo ndakikubwira ni ukwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe guhagarara udatsinzwe n'uburiganya bwa satani wijya gutanga avance wikura ibyinyo wiyamuka ahubwo iki uva ambara intwaro zose z'Imana senga ukutigeze usenga haleluya Yesu wacu nashimye cyane ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware bafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima haleluya nabibabwiye ntabwo dukirana n'ibyo ubona wikwangiza umwanya wawe ukirana n'uwo muntu ukuri imbere ukirana n'uwo mukoresha wawe mu rwanda mutegana mukora iki mbere na mbere mujyana imbere y'Uwiteka umuregere Kristo umuregere Imana umubwire ubwire Imana uti rero Mana
kazi wamaye mfite umukoresha urimo kunaniza rero mana wa mugore wamaye mfite umugabo urimo kumushyigura rero mana wa mugabo wamaye mfite indayi ishaka kumujyana mana yanjye wamaye urugo none dore simuroza arimo ararwangiza ararwangiza mana bwa butunzi wamaye Nibinyatsi, hallelujah, yes, ashimye cyane, byose tubizana imbere ya data, hallelujah, kuko tudakirana n'ibifite inyama n'umubiri, ahubwo dukirana n'abategeka iyi si y'umwijima, hallelujah, yes, ashimye cyane, wikwangiza time ya ufata imigoro, ufata igikura teruzi, mujyana imbere ya Yesu, mfite ubuhamya bwabo. Kristo yimuriye abarozi kabakura uruhande rwabo kubera iki bakumaze gusa umurozi akimuka haleluya umuturo umuntu akakurwanya ukajya imbere y'Imana ugasenga ukavayo yavuyeyo izo ntabwo nizo ntambara zo mu mwuka haleluya Yesu ashimye cyane intambara z'umwuka zirwanirwa mu mwuka twambara intwaro zose z'Imana twambara intwaro yo gusenga we pray without ceasing kwambara intwaro yo kwiyiriza ubusa we fast ku ijambo ry'Imana mu Baroma riravuga ngo nuko rero bene data nabanginga kubw'imbaraga z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ngo uko niko kuyikorera kwayo konyine gukwiriye haleluya mureka dutambe imibiri yacu nimureka tureke ibiryo ahubwo tuzane icyo kibazo imbere y'umutware utegeka ijuru n'isi haleluya Yesu ashimye cyane mu mwanya wo kugenda wiruka ubwira runaka ubwira runaka ubwira runaka wisakuza muri icyo kigeragezo oya ahubwo senga cyane ntotantire uzatabarirwa haleluya Yesu ashimye cyane ndakunda ijambo abantu bakunda gukoresha ngo pray until something happens senga kugeza igihe icyo ngicyo kikuri imbere kikubangamiye kiri gukurweho kandi ndakwashuwaringa ni ukuri wawe w'umurikiranye yuko mu gusenga mu kwiyiriza ubusa mu kwizera uwo musozi urayenga urayenga rwose nakubwiza urubura rw'imvura ruyenga uwo musozi urayenga haleluya ntabwo dukirana n'ibyambaye inyama n'umubiri haleluya amaraso n'umubiri ahubwo turakirana n'abategetsi ka iyi si y'umwijima haleluya nimba byanze wanze kubyara wowe wasenga ntabwo uzi umunsi wawe wo gutabarirwaho ariko Kristo arawuzi aze gihe azagukikiza uwo mwana Imana yacu nishimye cyane reka turebe ku murongo wa 13 ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi haleluya Yesu ashimye cyane za ntwaro twavuze haruguru mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi umunsi mubi ni uwuhe ni wa munsi wabyutse umugabo akakubwira toya nabirambiwe dutandukane kugira ngo rero ikintu kiri bukurenze iryo jambo ni ugusenga ni ukwiyiriza ubusa ni ukugira kwizera kw'Imana ariyo yaguhaye urwo rugo ari nayo iri bugarure uyu mugabo wumva wakurambiwe atashaka no kukureba haleluya kugira ngo tubashe gukomera no ku munsi mubi umunsi mubi ni uwuhe ni bya gihe wowe wa mukobwa we uburanyuze ubukwe bwa mbere ukerekana umusore bwa mbere bugapfa bwa kabiri bugapfa bwa gatatu ukaba warabaye urw'amenyo ku musozi ariko ni iki kiri bukurenze icyo gisuzuguriro cyangwa gukorwa n'isoni ni ukwambara intwaro zose z'Imana senga iyiriza ubusa izere hanyuma rero ikindi ubizamure imbere y'Imana ugende ubwire Imana ufate Imana uyigire inshuti yawe uyigire umwe nawe hagati yawe n'Imana ni hari icyuho haleluya Yesu wacu nashimwe ubwire Imana uyigire uti rero data bwa mbere naplaninze ubukwe burapfa ubwa kabiri ndabutegura burapfa ubwa gatatu ndabuteguye burapfa nkuraho iki gisuzuguro nkwicira mwami nica mu mababa yawe nkuraho mwami erega reba ndimo ndatukwa kandi iyo ntutswe izina ryawe riba ritutswe haleluya Yesu wacu nashimye cyane wambara intwaro zose z'Imana wambara intwaro yo gusenga wambara intwaro yo kwiyiriza ubusa wambara intwaro yo kwizera wambara intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe gukomera no ku munsi mubi haleluya Yesu ashimye cyane
cyane wa munsi wapfushije wawe wa munsi mwishuti yawe yagusize wa munsi umubyeyi wawe yakuvuyeho wa munsi umwana wawe yakurusidetse yatanga se wawe yakuvuyeho na kindi kizahakureza nuko wambara intwaro zose z'Imana ukaba inshuti y'Imana ugakomera haleluya mukorere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwera haleluya ngo nukorere mutwara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera no ku munsi mubi nimureka twambara intwaro zose z'Imana tuzitwaza zitubere ingabo tuzishingikirizaho haleluya muri iki gihe turimo muri iki gihe isi irimo guhindagurika wihindaguranwa nayo ahubwo wowe ambara intwaro zose z'Imana inzara niziyibwira iti no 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 Kristo ari muri njye kandi arahari kungaburira ukwambara ubusa n'ibizuvuga uti no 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 ubwo Kristo atasebye nanjye sinzaseba haleluya amadeni cyamunara uyibwira utoya uri muri njye afite ubutunzi kuko isi n'ibiyituye byose ni ibya Data haleluya Imana yacu nishimye cyane twambara intwaro zose z'Imana turangiza reka turebe ku murongo wa 15 wa 14 ngo muhagarare mushikamye mukenyere ukuri mwambaye gukiranuka n'icyuma gikingira igituza haleluya Imana yacu nishimye cyane muhagarare mushikamye mukenyere ukuri haleluya nimureke twambare ukuri nimureke duhagarare tutajegajega nitunyeganyezwe n'ibituri imbere nitunyeganyezwe n'uko turimo kubura abacu nitunyeganyezwe n'uko turimo gupfusha abacu nitunyeganyezwe n'ibyorezo nitunyeganyezwe n'ibihe nitunyeganyezwe n'imisozi duhagaze imbere haleluya kugira ngo haleluya haleluya kugira ngo twambare gukiranuka n'icyuma gikingira igituza tukiranuke dukundane n'Imana twegerane n'Imana yego ibe yego oya ibe oya haleluya Imana yacu nihimbazwe haleluya ngo mukwese inkweto arizo butumwa bwiza haleluya bw'amahoro bubi bumutaguza haleluya Yesu ashimwe cyane bene data nimureke twambare intwaro zose z'Imana nimureke twambare intwaro zose z'Imana dusenge twiyiriza ubusa tugira kwizera uko kwonyine niko dushobora kunesha intambara z'umwuka niko dushobora kunesha za nzozi turota barimo kutwica niko dushobora kunesha za nzozi turota turimo gupfa barimo kudushyingura barimo kutwambura ibyacu barimo kutu haleluya haleluya baje kutwiba izo nizo ntambara tugenda duhura nazo zo mu mwuka ubura no kubwira abandi ariko ni gute tuzazinesha ni ukwambara intwaro zose z'Imana tugakenyera ukuri haleluya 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 hanyuma tukabasha guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani ni ukuri Imana ibahe umugisha cyane niko jambo Imana imaze nishyira ku mutima wanjye ngo nimbwire ubwoko bw'Imana nimbwire wowe wa mukobwa w'umurikirane nimbwire wowe wa mugore wa wa musore wa nawe wa mugabo w'umurikirane niwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe guhagarara udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani erega ku Mana turanesha erega iyo twayishatse turayibona erega iyo twiyirije ubusira dutabara haleluya kuko ntabwo igikoze isoni aba yiringiye ni ukuri Imana ibahe umugisha cyane ibahe umugisha cyane ibahe umugisha cyane nimureke dusenge dushimire Imana ku gakanya keza duhaye Mwami Yesu tuguhaye icyubahiro tugushimiye gukomera kwawe tugushimiye ijambo ryawe Mwami ushimwe ko wongeye kutwibutsa yuko tugomba kwambara intwaro zose z'Imana Mwami haleluya kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'urubanza mwuka wera w'Imana ndasengera umugore umurikiranye mwambika izo ntwaro zose mwambika intwaro yo gusenga mwambika intwaro yo kwiyiriza ubusa mwambika intwaro yo kwizera n'umugabo umurikiranye Mwami wari ugiye kwiyahura wari ugiye gusiga urwo rugo wari ugiye kwimuka kubera umurozi mwambika intwaro zose z'Imana abashe guhagarara adatsinzwe n'uburyanya bwa Satani umukobwa wari wabuze igisubizo umuhungu wari wabuze igisubizo ingo zari zigiye kudivosinga abana bari bamaze guta ababyeyi babo abari barimo biheba kubera gupfusha abo bose nabakuzaniye Mwami bambika intwaro zose z'Imana bambika intwaro yo kwizera bambika intwaro yo gusenga
ugizwe n'uburiganya bwa Satani. Urakoze mwuka wera w'Imana, urakoze kudutabaye, urakoze kuduteturiye, urakoze kutunejeje mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwuka wera w'Imana. N'ukuri n'ukuri twari kuri Woman of Valor Show. Hallelujah, niyo YouTube channel yacu. Mujye musharinga, musubscribinga, mulikinga kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kuri bose. Turabakunda, turabasengera, kandi n'ukuri n'ukuri turavuze ngo Shalom.